Fiona. Ese si umutereta? Fiona. Ntabwo mukundana se? Ariko se kamubwire, dore icya mbere cyo, Fiona ntabwo aramenya kwiyambika, Fiona ntabwo aramenya kwitaho, saze aho sariba, saze aho gukoreshereza inzara haba ka kantu kareshya n'ifuni ihamba imbwa, ukamenya akantu ngo matsiko, ngo iki, ngo Fiona, ngo uri musaza we. Mwagiye mutuza abagabo, mwamwigiza abasitari mumuza Bro, reka nkubwire, kuba busitari biraharanirwa, umuntu biramuvuna kugira ngo byose ubigereho, ntabwo ari ibintu uryama ngo byizane, bro, sibyo? Ntabizi ko. Ko nako ugashyiraho nagiye, ntabwo noza bino bintu. Reka kire kariya kajama kaze, nikarangiza gasange udufaranga nadukoresheje, karakoresha ayaha kavanye heza. Asa chéri, chéri. Ubaye? Ko nazanye amakaroni angahe, nkaba ndimo kureba hari karoni rimwe, ande yagiye he? Amakaroni yagiye ajyamo hano, abyara utu tuntu turimo hano, bro. Ako se mwana yanjye ni nijoro, ako se wa mugore, ufite ikihe kibazo? Ufite ikihe kibazo? Bazakura ntuzakurize. Njye nimba nazanye ubupaki bungahe, kuki urimo kwicisha ibintu by'amayoga? Njye ndazana ibintu ukagurisha. Si wowe wabimwigishije kubinywa se? Aya Nubwo yavuye mu rugo muri bino bintu. Aya makaroni. Bimeze bite make? Meze neza. None se wansomeje se? Musomye gute? Kuri ako kayinari. Ko ndagasunge njye, abatindi namwe simujya mubura. Ubu koko muri iki gihe tugezemo hari umuntu ugisaba money umuntu ngo energy? Aka ni agacupa kakorewe. Ako bro, ubu ngubu utangiye kuvuga gutyo, kandi mu kanya niba kuri mushiki wanjye urahita utangira ngo ndaza kugura akantu, ndaza kugura akantu. Wowe mushiki wawe uraye, mushiki wawe wuhe witwa? Nde se basi? Utangiye kumwitakana se? Wuhe nyine? Utangiye witwa? kumwitakana? Mani, gabanya ubugambo, bro. Ejo bundi ntabwo uzi ukuntu wambwiraga. Ariko ushobora kuba wayobye, wasinza cyangwa nuguze mu mutwe. Nasinze, wamaye nkisomera. Gasome Wenda basi. reka tubyoroshye, ma nisomereho. Nakubwiye ngo gasome basi, iyo nakuha ngo usomeho nayimena, ubona agasuzuguro ngusuzuguro. Mbese n'ubundi niyo wansuzugura ko nta muntu utureba, wewe maze ma nisomereho nta Mbese bindi. Uranangiriye. Ko mwana n'ubundi Reba. ngiye Reba. gushakisha. Reba ukuntu Mwana. wambaye pe, wambaye neza vraiment, sibyo? Akureba ukuntu uri umusore mwiza, urimo gusaba, ubwo se mwana nimba Ntabwo ari kunsaba. ukugusaba, reka ujye umenya yuko uri inshuti. Icyaka ega icyaka, rega cyanitse amenyo nk'aruhaya. Aya, nawe wikabya, ariko nsomyeho gakeya. Gasome basi, cyangwa usome ndiza, cyangwa ujyane mu gishanga usome nye. Ya. We nta kibazo, nubirangiza unsomye ku kayinaji. Ko se nyagusoma Njye basi. nigendera. Nyagusoma barimo Ntabwo kukujyana ndenzaho, ndahita Nyarutarama. nigendera. Nyagutaramira, barimo kugutaramira, ugasanga nibyo bakuzaniye ngo bagutarame banana kimwe uri Rero. busomeho, watuje ukama amahoro. Wavuze amagambo nari makeya, ugusoma ku kayinaji rimwe. Kajya muri uzuyemo ingona 36 5 zijya Kandi- kuva kandi- ni ibiki? Nibyo Yesu yateguye, akanabizana, akabizana muri iyi si, kuko Yesu byanamucanze asubira mu ijuru. Aha kambwiye. Kabyirwe nk'urumbi. Ikindi nkubwira ni iki: kivumbure ibi bivumbure, ni ubu urongera kunsakuriza ndakumira. Kandi nzabikwishyura ari gusaba kuri mushiki wanjye. Ha, mushiki wawe nakubye, mbwira izina rye. Eh. Wasanga ari kaga kakandi k'iwanyu kareshya n'ifuni hamba imbwa, kataramya kwiyitaho, kataramya gukora isuku, Wazabikabwiye wazakareka. Umwigishe kwikorera isuku ku mubiri, mubwira ati wenda iki, umujyane muri salon. We ntago, icya mbere cyo iyo muri kumwe muba mumeze nk'ibyana by'inyoni. Ngo kari agashiki kawe Fiona. Ese si umutereta? Fiona. Ntabwo mukundana se? Ariko se kamubwire, dore icya mbere cyo, Fiona ntabwo aramenya kwiyambika, Fiona ntabwo aramenya kwitaho, saze aho sariba, saze aho gukoreshereza inzara haba ka kantu kareshya n'ifuni ihamba imbwa, ukamenya ngo akantu ngo matsiko, ngo iki, ngo Fiona, ngo uri musaza we. Mwagiye mutuza abagabo, mwamwigiza abasitari mumuza Bro, reka nkubwire, kuba busitari biraharanirwa, umuntu biramuvuna kugira ngo byose ubigereho, ntabwo ari ibintu uryama ngo byizane, bro, sibyo? Urumva? Njye reka manze nkubwire, nutansomye kuri inaji. Nkazongera gusanga uri kumwe na mushiki wanjye, uzaba ufite ibibazo, zaguca umugongo. Yahatirije ntagucika urutirigongo se ugiye kushaka. Wansomeje ku kayinaje nkigendera, nawe wabona n'ubu ngubu ari we ugiye kureba. Some ndizi. Wansomeje kuri energy nkigendera. Ukamanuka. Wazamutse se ugashorera ukagenda. Wansomeje kuri energy nkigendera. Ibyo bintu ubu nawe rero Wansomeje kuri energy ku bakobwa ngo nkigendera. Wambaye bisa n'ibi. Genda iniga, bro. Iniga. Genda iniga, bro. Marine katoyore marine, wambabarira ukikomeza urugendo rwawe. Yansomye ku kayinaji niko nshaka konyine. Kuki wakomeza Ubundi nigendere. kumpamiriza amaso? Kayinaji konyine. Nyamva ukuntu avuga. Nta nubwo ngende. Ntabwo nsomaho kenshi, ni gake. Ubundi waje urya amagi. Basi nshyira mu gafuniko. Waje urya amagi akayinaji konyine, si kuvuga nk'umuntu utagira ingoto, bro. None se uragira ngo nsakuze, mwana? Ko ndi G, bro. Sha Fiyo, nimba uvu Fiyo, reka nkubyize ukuri, ndagukunda pe, ariko waragowe. Kandi wavuze yuko utamukunda. Nabyumvise. Mukunda ndi kumwe nawe, bro. Ngaho imawe, imawe, Ma, imawe. reka nkubyize ukuri. Imawe nta kibazo mfite, nigendera. Njyewe umuntu akomeje kumpatiriza cyane, wenda ngira emotion, sibyo? Ubundi ndi kukwinginga gutereta mushiki wanjye duhuye Ni uri kumwe inkwano se? nacu. Iyi ni inkwano, iyi ni inkwano. Iyi no se? Ibyo mwirirwa mukora waramukoye. Bakorerwa inkono ishyushye cyangwa ukorerwa ibiragwangegeraho, njyawe ubwo uramfata ndyamanye nawe. Undi umuntu mushiki wanjye nawe azi ngo ngafite za chéri. My baby, iyo ndi kumwe nawe ni ibirego nimanukira gutya ahita avuga ati yego abogere cyane wakino usohoze ni kugira ngo ngusomyeho tumanukane tujyane home, mbone kugusomyaho, basi unangwiremo ungwire no mu mageto wakino, nkwereke n'ahantu nuye, sibyo se? Kandi ingendo ndi bugende niyo ugenda ndagasi kugira ngo isomye. Tugeraho ndanywa kuzuye. Yego, urumva ingendo ngenda niyo ugenda kuko iravuna, akanjye kugakora biravuna. Icyo nshaka ni Wagemera ukunywa. gutya, somera gutya wangegera twagiye, urumva twagiye, urumva ko ndeba ushaka kungusha, twagiye, wabibonye, yego biravuna man, ibyanjye kubikorera, wagiye wakinuka, yego gutya wakigogera. Izo nyashura zifite ko Ibyo nkubwira nibyo urimo gukora, ibyo nkubwira nibyo urimo gukora. Urayitunukiranye no Bagiye. Ibyanjye uko uzabaze Fiyona, si mushiki wawe Fiyona, ibyanjye bijya yabivunike, ntabwo ari ukugira ngo ugende ubibone. Ariko ushaka ukuntu uri kunyuzura ndetse araza Aha kubyishyura. niho twagenda. Tugende njya kwinywera. Twagiye, mera nk'ugira mu se wowe karaga mukino, wabibonye, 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 ibyanjye kubijya biravunikira, ariko hano ahantu ari waneye, hano hantu mbanuye, wabibonye, noneho hano iyo ndimo kuhamanuka nimanukira gutya n'abantu duturanye bakambwira ngo ahantu ni fresh wakira, urumva? Urasetsa. Ngaho genda neza wakiniwe, tugiye kugera muri gace yanjye ahantu mba ntuye mu bipangu se, urumva se? Ariko se witangira kumbwira ngo wananiwe man, ibyo bintu ntabwo mba mbishaka mwana, mu muryango wananiwe man, nta nubwo mba mbikeneye. Oya we, nta kibazo, icya mbere ni uko y'abantu yuzuye fururo hejuru. Swing zawe ntabwo mba zishaka je, sibyo se? Icyo nshaka nicyo Ubundi kubona. njyewe impamvu wakintu Ubundi mushiki wanjye ushaka uzamwijyanire, nta kibazo. Reka nkurabureho gatoya. Yewe, nabonye buriya gukora nkuko shiza ngo mbonye urici wakintu. Ubonye radi? Mbonye urici ya danger, uracoma se ahubwo mwana, uracoma ufata kuri kakago ukahita ujya kwa Bobo Marire wakintu. Oya. Bajyatagenda. Energy gusa. Bajyatagenda. Nshaka energy gusa. Wakintu uzaza ufata no kumwotsa wakintu, ubundi utangira wimanukire wigire kurwara, ubundi wimanukire wakintu. Oya pe, njye nshaka energy gusa Kuki kuzuye. mwese muri Niko amagare? nshaka Uzi ko konyine. Fiona mwana njya mukubita ku myotsi agatangira akambwira ati arimo kureba Yesu iruhande rwe wakintu. Ye? None urimo kunzana amadage man, nta kadage nyinjira gato man, nge nsange mu mahomo yanjye man ari Fiona idage. asigaye aza Agafata ku myotsi wakintu. kamucomesha. Efo noneho urimo kunzaniraho ubudage wakigoye. Ya, banza umpe energy, ubundi ibindi turabikurikirizaho. Somaho wakintu utazabe, harimo n'akuma wakintu, harimo ka Ako niyuzuye ndayinywa. Harimo ka mukubita umanura ipantaro wakintu. Amarese. Somaho irinde wakintu utazabimwe, jya vuba vuba se mwana, wikumviriza se ngomereze ibyanjye wangegeraho. Urumva kameze se? Aka ka energy Aka kanya urasinze se? Aka kanya urasinze se? Wakintu ndagucomesha waruno, noneho tujya hayizatanje wakintu. Urimo kubona iki se? Urudodo urarubona? Urudodo urarureba? Rurasute rufore, ndaguha 1000. Umukara wagisha wakintu, reba neza, ni umweru cyangwa ni ubururu? Urarureba? Rusa gutya. Uri idage wagira wanabikoze Fiona wawe nzamujyana gake. Dore akantu tujya dukora wakino reka gutya wakino, wabonye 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 wabonye, wowe na wowe mwabibonye wakino, nawe winjire geto yanjye wakinwe, nkugushe mu mabundi manze nkupfinige bakingura gutya wakino. Twebwe iwacu dukingura fresh, ni gutya mwana wakino, waje ugafungura gutya wakino, gayinjira mu mahuzu yanjye wakino, wabibonye aha ni mu mahuzu yanjye wakino, gakinge gutya wakino, ariko nawe umaze kuba umurara nawe nyawe mwana. Ni ukuvuga ngo kariya kantu nakabonye. Umva se. Uriya ntabwo nzakibagirwa. Umva se nkubwire, aha ngaha Mba nta hantu heza wakina. Wabonye mu mahuzu yanjye bo wahabonye naho fura mu muryango mbamo hano harakinguye, harakinze harakinze, mba hasi amenye se. Ni urufunguzo dukingure mwana, turebe ahantu birafunguye. Ngiye kugucomesha wakinuwe nanjye ako kakanya naje kwa kaba karimo akantu k'akuma gahita kajyana swingi. Wezana kandi nyine. Abantu mfitemo n'icyana waruntu ngiye kuba icyana cyanjye washaka koza ahubwo mu kanya uraje umbwire ngo shaka kurya icyana. Ku gishiki cyanjye kugica inyuma. Igishiki cyawe cyo nzaza nyikubita mu yandi mahudo rimwe na rimwe, hano mba nifite n'ikindi cyana, ariko ntuzamuraburize ntuzandaburize. Nabidaje pa. Wadaye. Ntabwo ahantu ni Mubebe. heza kabisa. Mubebe mushiri mwanje wakinuwe, ngwino wakinuwe, hari icinza n'inika yanjye wakinuwe, mubebe yewe wakinuwe wakinuwe, niba nakubuza wakinuwe ase mwana kundeba urimo kundebera bebe wanjye wakinuwe. Salama bebe. Fiona, ni weho uri hano? Byagenze se? Chéri, wasinze mwana. Nyumvira. Se chéri, ndagaswe aka kanya uyu muntu uramuzi? Mwana, ni sijyana wewe urimo uri hano? kureba ni bro wawe wakino munini wamwemera wakino, ni bro wawe mwana. Uyu nguyu. Eh. Urabizi yumva niyo nkurikiye. Eh, nukurikiye. None se waje gukora iki Aho hano? gushaka icyo umuzanye hano. Oya, yijira turahuye mwari, nsaba ku buntu bwa energy. Yewe, mbwira ukuntu twengwiramo waje gato. hano. Uzi ko watekera isaha mayi ngo nze guhahisha. Ako se mana isi nijoro. Uragigenda. Ubu uyu nguyu turahuye, amucomeje ku bintu numva ntazi uko bigenza, nawe yaguhinduye umusinzi, asigaye anagucomesha. Chéri. Ubu ngubu mu rugo barabizi. Noneho twa dufege twose twashijemo. Ako se mana y'isi. Niba wari uzi ko ugiye gucoma domo. Nonse ubwo uko nahenzanye umusaza wawe wacyungo mukubitishe kuri dige mani ngasinde. None ibyo Noneho barabigenza. twa duceri. Eh. Na telefone yanjye nayigurishije. Ibaze nuko mwana umucuki wawe umuvura n'umujyanye. Ahubwo weho kuki uzana mushiki wanjye akaza kuba hano no mu masume ko? Bibabara. Ndababara. Arababara iki? Ahubwo weho waje gukora iki hano? Eh bro. Nyine ahangaha. No mu mahodo y'umuntu. Aha ni ku iji yanjye. Murabura. Ku yanjye. Murabura ikinga. Wewe waje gucunga. Ahubwo wowe utarabibwira moto, utazanabibwira n'umumeri hano hantu. Ntago uzuba ibi ndabibikamo iki? Oya, no. N'akantu wari wambaye kanshizemo. Manje ubwo Kanshizemo. usindutse imbere yawe man, ibaze. Kanshizemo. Njyewe mba nasize ubuceri hano, umubyeyi ati baby wanjye man. Ese iyi ni energy wari uje kumpa? Nose mana Yewe, umbwira ngo uje kumpa energy, nsange ufite mushiki wanjye. None se mwana, njye cyo nashakaga ni uguca agasuzuguro kubya wirwunda ngo ngira ngo abaki mushiki wawe ngo niki niki, ngo siyama ngo sinabana nanjye ji wanjye abaryamye bebe, uyu ni bebe wanjye. Serious. Reka manze mbabwire, ibi bintu ntabwo birangira hano mwikofije, ntabwo hano yabura musubize se hano ubwo jya ako gakofero kambikira neza. Ndayijyana. Amafaranga Umbaze. Mu rugo se nta mafaranga ahari? Umubwire ji wanjye sibyo? Iwacu niko nta byose ihaba. Ese mushiki wawe? Iwacu baracoma. Noneho baragendeshe, ubu nabo bazi ngo njye ntabwo uzi ngo tuvuge ngo uri mushiki wawe. Ntabwo bita kwica. Oya mana, arimo Niba bazakura arimo kuzana ubudage Nyine mana. nyine ibyo by'ubudage ni Uyu iby'iwe. muntu aramukosora akamenya ubwenge ariko. Turamuha kumwotsa cumi. Tugende tugure. Nagera ku mabati y'igiri. Ntabwo njyewe nta n'ibintu byanyu nkishaka, ahubwo wizanye. nshaka kubabaza mushiki wanjye yageze hano gute? Ahubwo turakwiruka. Jya imbere dutahe. Umva, reka Turamwirukana. Jya imbere dutahe. Umva se, mbere yo kukiruka. Jya gukuramo ibyo bisumo, jya imbere dutahe. Sozi yakadege. Reka ndeke, reka nze mbike ano mafaranga ubundi. Uhite wambara uze dutahe. Umva se, Oya, bazakura buriya winjiranye hehe? umujyanye mwana se. Nyumvira shayino ci. None waje gukora iki hano? Aha ni iwanyu. Kuba uri musaza wanjye uzakubita umusi wa genge. Yegura nakurabo. Oya, kuba uri musaza wanjye uzakubita umusi wa genge. Wagenge ni ibiki? Ni uruca abana. Ni uruca abana. Uyu mukobwa bamugize ibiki wacu? Uzi kuri kadage mani. Uyu mukobwa bamugize ibiki? Uzi kuri kadage mani. Uyu mukobwa yavuye. Mwiza, none nyumva ibigambo ari kuvuga. Yahura nanjye ubundi nararoge waruntu namwigishe kagashe. Nibaze ibintu wangendesheje byose none. Ari n'akasenze kwijya. Umva bebe, twacomye. Nanjye noneho. Noneho twadufege twose. Noneho twayahuza. Yahuze waruntu una n'ikibazo ndi bugire wakintu we cyo kuvuga ngo uguze ikintu tugiye kugutegeka se, ubwo bushati n'iki n'iki ugiye kubudusigira wakintu we, turabuvana Ahubwo hariya ajya ku muhanda, guteka. Mwana. Ajya guteka. Oya mwana, buriya bushati ariko Njye nta bintu mbakorera. Njye cyo mubwiye cy'imbere tugende. Yambaye ubusa. Wakintu reka Waza- tureke imbere tutayambaye neza konyine mama. Wapi wapi, kuri musaza wanjye kuba yambaye ubusa bazakura burya. Tumucyure mwana, turaguramo ka kantu wakintu we Oya. Mwana. Niba ari ibintu by'imyotsi n'iki n'iki. Ahubwo mushaka kunyura hehe? Wasigaje tubiri. Nasigaje tubiri, uracuma. Twaretse mwana tukamwereka Kigali mwana, tukamwereka mwana Kigali ukuntu Oya, imeze, si mwana. ubwo mbaye nsubiye mu rugo ntibanayahuza. Mwana, ushaka wakwamira hano mwana, nta nubwo nagutesha umutwe mu Cyakoze. bangazi. Aguma aho ngaho. Aguma aho ngaho. Noneho uzi ibintu nkoreye ubu bro, ibintu byose arabigeza mu rugo. Aguma aho Hanyuma ngaho. barabure ngo Fiona Ese ndi radiyo? ngo utuntu tw'utuntu Mbase, reka mbe durise. mbasize mbe nikojeje mu nzu gatoya mwana, urumva. Ugiye gucoma se bebe? Mva se. Nzanira akantu. Mwe musigara muvugana wakino na mushiki wawe na musaza wawe mube mukize muganira mwana. Akamubitira hano. Awe ntabwo gukubita kintu, ndaba ndi hafi. Wajya ukambara tugataha cyangwa ukavuga niba usigara hano. Ubundi se yanzanye? Oya nyine. Ese urasigara hano? Aho nta kibazo agira. Reka mbe nikojeje mu nzu mwana nanjye. Ibintu byo kuba mu rugo ndabonye ari ibisazi, nigendera ngo njye ninywera. None se ubu ngubu Ngo ubu ngubu shira wawe cyagiye iki cya gihungu kiriko cyitwaye ngo ni igisitari, kirwa kikunywesha ibitabi. Reba ibintu uri kunywa. Nti akase. Ibi bintu mu rugo barabizi ko ubikora. Kabana uzi ukuntu karyoha se? Karyoha hehe? Ihangane umweho wumve bro. Wabona Ihangane bimeze nka umweho bya bindi yari ari wumve. kumpa. Ihangane umweho wumve. Ntabwo ibyo bintu nabi. Twagumana. Ntabwo ibyo bintu nabi. Nyegegege n'uruce none. Reba ubu ngubu mu rugo barabizi ko unywa bino bintu. Babarire umweho wumve. Atari ko kajike. Njye ntabwo ngomba kuri ibi bintu Uzi kuko mu rugo ntibabizi. Njyewe nari niswe ngo mena sheri wawe ngo aje ngo ni umusitari ngo aje kunyereka. Nanjye kubona ubwo bukaze ngaba nadupigira tube tunirira wakira. Mugani nahita ateka. Ubu nadupigira wakira, n'ubu utavuga ngo hano ni kwa kiwa wakira, ubu nadupigira wakira, reka nzana n'utuntu dupigire. Ntabyo kuvuga ngo ni iki, naza upigire mwana. None Sho, se? ako sho, banza akantu kahanye ndakwemera wakira nyine wowe. Ntabwo ndi buteke. We? Ntabwo ndi buteke. Urateka. Aka utuntu. Ugiye kwigenda, ntabwo ndi buteke, usigare hano. Ahubwo Usigare hano. ntuzabibwira abameri nyine ngo baneze. Numva sindi ntabwo ndi akabati, ngiye kugenda byose ndahita mbivuga. Ata bro, abonye kariya kaji turi kumwe kameze gake. Uravuga utaranuza n'ibyombo se wakinira ko hano ngenda nateguye. Akira mani bro, ndakwemera. Urabanza woze n'utuntu tw'ukungo wakira kugira ngo hano ubone Bro. ko mwana. Mbabe nyine, umva bro, we ntugire ikibazo. Batawoza ibyombo mwana, byo kumbwira ngo waje guhera muri gatanya, nta muntu ujya utugurira ngo agende Zana n'isafuriya chérie. Oya. Nta n'isafuriya. Ntabwo ngiye noza ibyombo. Oya. No mu rugo si urabizi Nyine. njye noza ibyombo. Nyine guteka mani nta byagana none se bebe? Mbese mweho kutatetse? Oya ya nyine wowe yasigiye n'uduceri nanaturi, urashobora kuba arimo arasohora ibintu azi ko udufaranga yamuhaye kuri phone nke dufite kandi naturiye, nazana ibyo guteka rero kabibona agahumbi se ndashobora kubitera nawe mu muhanda akanyenyeri, we ntukagira ikibazo bro, we narabizi ko. Ko nako ugashyiraho nagiye, ntabwo noza bino bintu. Reka kagire kariya kacoma kaze nikarangiza agasange udufaranga nadukoresheje karakoresha ayaha kavanye heza. Asa chérie, chérie. Ubaye? Ko nazanye amakaroni angahe nkaba ndimo kureba hari karoni rimwe, ande yagiye he? Amakaroni yagiye ajyamo hano abyara utu tuntu turimo hano bro. Ako se mwana yanjye ni sinijoro, ako se wa mugore ufite ikihe kibazo? Ufite ikihe kibazo? Bazakura ntunsakurize. Njye nimba nazanye ubupaki bungahe, kuki urimo kwicisha ibintu by'amayoga? Njye ndazana ibintu ukagurisha. Si wowe wabimwigishije kubimwigisha? Aya None ubu yavuye mu rugo muri bino bintu. Aya makaroni nyine aya ngaya najyanye mu mbari. Ako se mwana, Banama ako se akantu wa mugore. wakira. Ubu koko ubu nzabigenza ute ko? Maze nzabigenza ute? Wice wice. Oya. Uzaze se njyane unerese se. Dore urebe musaza, urebe mushiki wawe. Azakura. Si wowe wabinywesheje bino bintu. Wowe. Ushaka Nacomye chérie. Oya. Nawe. Ngo basi mama. Nacomye. Ushaka gukubita, ni wowe wamunywesheje bino bintu. Wowe udukaroni twavuyemo ibi bintu. Aho kugira ngo umvugire wangegere nuko ngo Si wowe wamunywesheje bino bintu se? Ibyo biri Bro wanjye ntabwo ari ingegera. Ntabwo ari ingegera. Bro wanjye ntabwo ari ingegera. ibyo biri gutuma Baby, bro wanjye ntabwo ari ingegera. Ndemeye, natuje. Bazakura muri chérie. Mwana urifashe umunywesheje bino bintu. Ubundi ibi bintu byose uzanye ni ibyo. Nagiraga byose mwa. Bareka biri wabyogeje wowe. Nongeye kunyogesha. Mbare kabiri wabyogeje, bro wanjye arabyoza mwana. Mbare kabiri wabyogeje. Yoze nyine. Ngo bro wanjye yoze ibyo ngo bazakura bure sheri. Uyu ni musaza wanjye arankurikira. Wowe nawe wita ibya nda nureke kibanza gisubize koza ibyombo. Tatuyitaha yaho. Ibyogesho biri hehe? Ibyogesho n'isabune. Komeza use gahora nabi. Kunayangendesheje. Mureke. Nyine we yanzanye ndi umwana mwiza. Nsigaye nitamo utuntu. Mwumva nyine ibintu ari urucabana. Bikurebe ni wowe wabimunywesheje. Zose ni ingaruka zo kumunywesha bino bintu. Nta kibazo, sunshebeje. Ese ubundi waba uzanye karoni rimwe bariteka oza ibyombo tugiye musaza wanjye yanansuye ibi bintu by'umweru aka ngaka bakita ntabwo azi ko kakita. Uyu mugabo asiga iki? Nta kintu ajya asiga, nta kintu ajya asiga. Reka araharira. Ukoze iki? Bayo hano. Uramugarura, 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 no. Uramugarura. Uramugarura. Nzere musaza wanjye. Yakunzanira musaza wanjye. Uranzira musaza wanjye. Muza nutamuzana nugaruka. Nutamuzana nugaruka. Kugira ngo nzapfire muri urwo rugo. Gumana urugo rwawe nawe ndagiye. Wowe banza uzira ibyo ngo ugere Ntabyo noze, ntabyoze. Sheri? Ndakumva bebe. Noze urashaka umubiri. Keza kanjye? Vayo hano mbwira. Baba susumu. Ariko musaza wanjye namubona hano. None noneho umva musaza yaranyishe agucunze winjiye mu nzu aranigagura reba n'inzara ndi. Njyewe ubwo nani. Mbonye yakwikibye bihena akabikora wajya ni iby'ihene z'ubudehe. Ubundi yambara amaherena y'iki? Wambara amaherena y'iki? Nanjye ndakumanuka. Njye nyambara. Wambara se wambara iki? Icyo mfa hano amafaranga mba nasize ahubwo nyaguhisha. Amafaranga wasize se ubansigiye ibyo. Kumenya ko naragukwa. Bazakura bure bro. Ahubwo nagukoye. Tubana nk'iki nyindari. Gakobwa imeri wa kigogi. Kuba utarankoye se si ubugogi bwawe. Tanuka nuraremo hano. Nata wowe mwirukane se mwirukane. Uranyirukane. Mwirukane. Oya mwirukane. Madabasi nu. Ntunkangishe ngo hano ni iwawe nakwirukana. Ndabizi. Ngaho warayishyuye ariko kuba nayihaye mu tutwombo nusubize mu nzu n'iki n'iki ubundi tugenda twinywera. Turabyoza nimugoroba. Ngaye bisubize mu nzu. Twicomere twinywera akantu. None se tugiye no mu kibanza. Wari usohoye ibi bintu uwo musaza wanjye ateke byose nibyo. Ukabikora ukabisubije mu nzu. Nimugoroba urabyoza. Turazana umukozi wa kintu watoza. Ayo hano. Reka byose tubyinjize twinjire mu nzu tuniryame. Baburetse kubyinjiza. So warigiye guteka. Ndabura ndaryama nariye. Sheri turateka nitubyo. Ibintu n'ubwumvikane njya kuzana isafuriya. Oya turateka. Oya ntushaka guteka n'ubugari mani ngenda shonje. Ngenda shonje. Umva reka dutekere mu nzu ariko ntitukiteze n'abaturanyi wa kintu. Nawe ntibakamenya ibyo twariye. Sibyo? Baburetse winjije. Ibyo twariye rero. Baburetse winjije. Uduceri wansigiye ntatunywereye. Hariya mu ikofi mfitemo uduceri mba mfite duke ariko mba nitwaje warumwe. Ikibazo ufite ni ikihe wakintu? Undi ko mbona nzara kukwica waraye. Naraye se nari nibereye hariya mu kabari kwa Rudoviko ndimo kwinywera ikigage se uzi ko reba inzara ufite. Ntose inzara wowe ntabwo uba urimo gushona man ariko nimfata ku myotsi ndahita mera neza si byose. Babureka urajyana gaze mu nzu n'inzara ufite ingana gutyo. Ye tugende dutekere mu nzu tuniryamye. Wacu ufite inzara wakinwe gabanya ibintu. Yewe mani nimara gufata ku myotsi nta kibazo. Aya sha mani inzara imeze nabi. Ako se shingiye nimba ushaka guteka teka njye nani kuko nshaka mwana. Njye nishakira imyotsi yo njye nani ikindi naza mvugana nawe. Ibyo nkubwira urabyumva si ushona. Reba njya kuzana utuntu twinywera. Ngaho basi nawe reka mbanze ninjye utuntu urumva mu nzu muri amahutu muri bebe yarangiye si byose njye nzane n'akantu tuninywera ubundi turi. Ntabwo wowe ubanze ugira inama abagabo bavuga ngo ntabwo bafatikanye imirimo n'abagore. Njye inama nagira. Nze bishe ino mu babiyo batazavuga ngo ndakwarika. Inama nagira urubyiruko n'abantu nyine hari abagabo baba bavuga ngo ntabwo bafatanye imirimo n'abagore ngo ni. Oya bazaze bafata. Inama wabagira ni. Inama nabagira umuntu udafasha umugore we imirimo. Ni injiji, ni n'ikigo. Injiji gute? Kuko sheri ni igiki kibaye.